Hanyuma rero burakeye. Numva ngewe ngiye gukora hirya iriya mu Gacyamo, uwa Mariya amese iyi myenda, hanyuma yoza aya masahani, ashake n'icyo dusamo, hanyuma musaza we uriya mukuru asature inkwi, hanyuma musaza we uriya wundi nawe arebe imirimo amufasha, azane n'amazi cyangwa se yahire amatungo, nanjye ndaje. Sawa. Kore neza rero bana banjye. Yego. Tumaze iminsi duhugurwa, mwabibonye? Arabyumva. Ku buringanire n'ubwuzuzanye. Twabonye yuko buriya nta murimo umukobwa adakora umuhungu adakora, ariko iwanyu azategetse ngo mukore ibi n'ibi n'ibi, ariko njye siko mbibona. Njye namaze guhugurwa. Ahubwo reka nkubwire, mwana wanjye, genda umese iyi myenda, akira. Genda uyimese n'ingoga. Ubu Ni papa. Aya masahani uyoze. Yego. Dore uyoze uyanoze. Wamari jya kwasa ziriya nkwi. Twasanze buri muntu wese ashoboye, nta n'umwe udashoboye. Genda uzase. Amasahani asa rwose yayanoze. Ariko rero ndabona nanjye hano hantu hasa nabi. Nanjye nubwo ndi musaza, reka mbe ntakubura kugira ngo basange hameze neza. Nta muhini mama yabyukiye. Asa. Nta n'umuhero. Asasha. Yewe, ni ubwa mbere. Erega buriya biriya Niwe bintu neza mama. byari umuco nyarwanda. Papa yabyigiye umuntu wamwigishije ukuntu nari narahuye. Nimuntege amatwi mwese mbabaza. Iki? Ibi ni ibiki byabaye? Ni ibiki? Habaye iki? None se uyu jamani naramubwiye yuko ari busaturire. None yegeje amasaha yose, byabaye ikibazo. Hanyuma Mariya akaba ariwe woza amasahani. Ibintu byo koza amasahani kw'abana b'abahungu yewe ntabwo nibwo mbyemera. Amubaze mama, aya masahane aruza atandukaniye he nayo wa Mariya yoge? Ntabwo bitandukanye, ariko rero abana b'abahungu uragira ngo nzabure umukazana muri uyu mudugudu? Aho muri uzamubona none turagira ngo singe nkora. Ahubwo sinarebye. Dore ni uku byagenze se? Ninde muntu wakubwiye kumesa imyenda? Yewe imyenda umva shyirira aha. Ariko uyu mugore ni ibikira. Ubu amesa imyenda ya nyina, akamesa imyenda ya bene wabo. Kubera ko n'umuhungu ashoboye, n'umuhungu arashoboye. Ntabwo umuhungu ataka umukobwa atakora. Shyira aha ngaha. Niko ndakubaza wowe ko nasize mvuze ngo umese iriya myenda, ufate n'imyenda ukubuye, hanyuma ushake n'ibyo turi busate. Byagenze gute kugira ngo usature inkwi basaza bawe barara bimbwiye? Mama, numiwe kubona ubyuka nta muhini ukuriho, nta muhembezo baguhaye, nta gishangarira bagiye baguherekeje ngo ugiye mu Gacyamo. Ubwo urumva nta kuntu ngo none sature, nanjye ndabishoboye. Abo Ninde wakubwiye ko ubishoboye? Umuco nasanze jyewe nta mugore wasi nk'umugabo ari aho. Urabona nta mpinduka iri muri papa, nanjye natunguwe n'amaso. Utarutse kugishi wumva utaguwe neza. Reka sinzembe. Mwiriwe mutware. Mwiriwe neza. Byaje bite? Jyewe nabonye yuko nta mirimo umugabo atakora n'umugore atakora. Nawe ugiye mu Gacyamo mbaho ahantu hameze nabi. Iyo uhawe Mariya akahakubura. Wamara nawe hasi. Mu bintu nemera ibintu birimo. Ibyo ni imico ya kinyarwanda ya kera. Aho tugeze si uko bimeze, twarahuguwe. Ntuzavuge bagira ngo mama wawe yagira ngo hari naguhaye kwama. Oya. Ariko rero mama, urazi impamvu mama nawe aherutse kwirirwa kwitwa ngo arabona bamufashe neza, dore none hasigaye Ariko Rwanda wumenye nawe urugitanga. Uburyo umuntu yaza agasanga Rwacu rwarahindutse, none ntabwo acari muri uburyo umuntu yaza agasanga so Bimeze bite? Muri mwese mwaruhagaze. Mwiriwe ariko. Nimukomere. Komera, komera, muyobozi. Uvuze tuguteze. Komera, komera. Yego. Ni karibu namwe, nimuze mwumve. Yego rwose. Nuko rero muyobozi. Nashobotse. Yego. Ubu ngubu ubona ngewe ninjye nari nteje impagarara. Ikibazo ngize, navuye ahambwiye wa Mariya ngo ni namese imyenda ashaka n'ibyo turya, hanyuma mbwira na basaza b'ibyo bakora. Ikintu kintangaje kigatuma ngwa mu kantu, kigatuma tunasakuza, sanze papa wa Mariya arimo akubura n'imyeyo, kubeshya n'icyaha. Hanyuma Jamari nawe yafashe amasahani pe, nawe unyumvira ikintu twapfaga. Yewe, muri yo amasaha. Ajya iyi, niwe wajyaga ariya masahani. Hanyuma rero Jeremy nawe ajya kumesa imyenda, amesa ya bashiki be, amesa n'imyenda ya nyina. Biriya bibaho? Imyenda yawe se? Yego nyine. None se Jeremy niwe wamesera ko namese ko nawe Mariya? Nicyo kibazo, nta kindi kigiye muruhagara. Icyo musanze turi kuvuga. Hanyuma rero mwicaye mutuze. Yego. Ujye ndumva niba ari icyo ngicyo. Icya mbere, banza mbashimire kubera ko muri uyu mudugudu no muri kano kagari hamaze isaha b'amahugurwa ku bigendanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugabo n'umugore, hanyuma byerekana ko nta mirimo umuhungu atakora, nta umugore atakora, hanyuma yuko kandi buri wese ashoboye. Mwahuguwe yuko n'umugabo yakubura. Hanyuma harimo intego ivuga ngo tinyuka, hindura, twiyubake. Ni uguhindura, hanyuma abantu bakiyubaka. Erega ibi byari umuco wa kera. Ugasanga noneho umwana w'umukobwa niwe uzakora imirimo, hama abahungu bakikinira, bakajya bakibumbira, ariko ubu ngubu byose twabikora. Hanyuma rero niba uru rugo mwafashe iya mbere gushyira mu bikorwa, hanyuma wowe wari wabaye nyiramukubitwa muri byo, ukaba ari wowe utarimo kubyemera. Ntabwo ndabyumva. Ndagira ngo mu rwego mperewe none, njyewe icyo nabwira nk'umuyobozi, uru rugo ndarushimiye. Hanyuma nawe rero bajyaga bafasha, barimo bafasha, aribo byose babikoraga. Uyu munsi ndagira ngo nawe wongere ubashimire mu ndyo udaherutse guteka, nawe uyu munsi ugura akantu gashobora kubashimisha. Ariko mwahaye amashyi umuyobozi. Ndumva ari byo. Mwahaye amashyi umuyobozi. Hanyuma nanjye uhereye none ngiye kwamamaza inkuru nziza mbonye muri runo rugo, hanyuma ejo mufate iya mbere mujye kwigisha n'abandi. Murakoze cyane, ndumva mbashimye, murakoze cyane. Nimuhereze amashyi umuyobozi. Ukomeze iyo myumvire yawe yose, akazi kawe bivuze abana ba nakomeze iyo myumvire ye ya kera.